F1 TV, Factory One Rwamagana TV. Ariko uyu munsi ndagaruka ku kijyanye n'insanganyamatsiko ivuga ngo "Ubuzima bwanjye, agaciro kanjye". Niba twemeranya ko ubuzima bwacu ariko gaciro kacu, imibereho yacu ishingiye ku buzima bwacu, uyu munsi wa none umunyamabanga nshingwabikorwa yavuze ikijyanye n'insanganyamatsiko ya gahunda y'Intore mu Biruhuko ivuga ngo "Ubuzima bwiza, amahitamo yanjye". Niba amahitamo yacu agira ubuzima bwiza, ubuzima bwacu akaba ari agaciro kacu, dutangire dutekereze ku buzima bwacu. Ese ni iki kitwangiriza ubuzima bwacu? Ese ni ukujya mu buraya? Ni ukujya mu busambanyi? Ni izihe ngaruka? Hari ingaruka zo gutwita, ingaruka zo kwandura sida, ingaruka zo gutakarizwa icyizere, ingaruka zo gufungwa. F1 TV, Factory One Rwamagana TV.